Inkomoko y'izina ingangurarugo. Izina ingangurarugo ryakomotse ku matwara y'abana babyirukanye na Sezisoni. Abo bana b'Abatutsi n'ab'Abahutu babanaga mu rugo rwa nyirakuru Nyiramavugo Nyiramongi. Baramuyobotse arabahaka. Bagiraga nko kuri 50, barimo Bisangwa bya Bigombituri wareranywe na Sezisoni kwa Rwogera, hakabamo na Mugugu wa Shumbusho. Abo bombi nibo baje kugira ubutoni bw'akataraboneka kuri Sezisoni, rubanda bakurizaho kubyita urutwe rwa Bisangwa na Mugugu, ari byo kuvuga uburinganire mu butoni cyangwa urukundo rureshyeshya babiri. Nuko Sezisoni ahimbazwa n'abo bana, arabahaka, abahakisha inka z'ibyondo, bakaziragira mu buryo bwabo, bakazibyagiza, bakamasha, bakarasa imbeba n'inyoni n'ibindi. Uko bamasha niko abahungu b'ibwami babitegereza bakabatangarira. Nibwo rimwe uwitwa Sakufi yabyatuye mu gitaramo ati hariya hari abana babana na Sezisoni ariko bazi kurasa bitari nk'iby'abana bandi, aho bazakurira babitege. Rwogera arabyumva, aribika mu mutima. Abana babaho, bajya kwa Rwogera bakumva abakuru birahira Rwogera na bashebuja. Rimwe Bisangwa abaza Sezisoni ati mbese ko abandi birahira bashebuja ngo babahaye inka, twebwe tuzakwirahira ryari? Abakuru bumvise iyo mvugo bati muzamwirahire yabonye inka zo kubagabira. Rwogera n'abahungu barabiseka. Abana bageze kwa Nyiramavugo babaza Sezisoni bati ko bavuga ko tuzakwirahira watugabiye, inka uzatugabira uzazikura hehe? Undi ati nzasaba abatware ba data nzibahe. Ubwo ajyana nabo kwa Nyiramavugo. Agezeyo aramubwira ati nzanwe no kugusaba inka zo kwihera abagaragu banjye. Nyirimigabo amuha inka z'ubushyo. Sezisoni azigabira abo bagaragu be ntizakwira. Abwira abazibuze ati namwe nzabasabira Rwogera izanyu. Abana barashega bati jya kuzimusaba uyu munsi natwe tugabire. Sezisoni ajya kwa se ati nje kugusaba inka zo kwihera abagaragu kuko izo Nyiramavugo yampaye zitabakwiriye. Rwogera asubiza Sezisoni ati sinabonye ufite inka nyinshi wabagabiye muzawe. Ubwo yamubwiraga za zindi z'ibyondo abana babumbaga. Sezisoni arahora, agenda arakaye n'abahungu be. Ageze imuhira arega Rwogera kuri nyirakuru Nyiramavugo. Atubonye Rwogera ngo musabe inka zo kwihera abagaragu, maze ambwire ngo nimbahe iz'ibyondo. Nyiramavugo ati rekeraho mwana wanjye, nzakwihera izawe ubagabire. Hagati aho Rwogera ajya ku karubanda, asanga abahungu aho bakina, bamwe batera inguta, abandi basimbuka inkiramende, abandi nabo barasa impiru. Ababonye bamwibutsa babana babana na Sezisoni, arabahamagaza. Baraza n'uduheto twabo, abategeka gufora. Bose bafora neza, barabishima. Babashingira uruti, baramasha. Baruhamya bose, bitangaza abakuru. Batera imyambi, nabyo barabishimirwa. Bigeze mu mashoka, Rwogera ajya mu rugo, ahamagaza inzoga, aha abagaragu. Abana babazanira ibigage baranywa. Mu gihe bakinywa, abana bahagama Rwogera bati tubwira igihe uzahera Sezisoni inka ngo atugabire natwe tujye tumwirahira. Rwogera arabihorera. Abahungu bati mbese ko abana bakubaza ntubasubize biragenda bite? Undi ati nabonye ari abakogoto, bazareba uwo batera bamunyage. Abana barita mu gutwi barahora, barashyira baraza. Bageze kwa Murorunkwere nyina wa Sezisoni, baramubaza bati ko Rwogera atubwiye ngo tuzarebe aho inka ziri tuhatere tuzinyage, none ntaho waturangira? Murorunkwere ati ni mu Gindorwa niho haba inka nyinshi. Baravugana bati kandi gakoko muraze tujyeyo. Barigendera bajya kurasa imbeba. Bugorobye barahindura. Mu mahindura umwe muri bo arababwira bati muraze dutere intarama za Rwogera tuzinyage tutagombye kujya Indorwa. Imigambi barayinoza.
Sezisoni abwira Nyiramavugo ati ngiye gutera Rwogera munyaga inka nabonye iwe. Umugabekazi yumvise ayo magambo aramusetsa ati genda umutere. Ubwo atuma kuri Rwogera ati witegure Sezisoni araguteye n'ingabo ze. Babigira ibitwenge. Mu gihe bakibirimo iza Sezisoni ziba zigeze ku Karubanda, ibyivugo zibivaho, imyambi zirayirekera. Abashumba barajubarirwa birabayobera, ibwami biba urujijo n'ibisetso. Batiza ingangurarugo tuzikitse dute? Rwogera agiye kubarakarira, abahungu bati wirakara ni wowe waraye ubabwiye ko aho bazabona inka bazazinyaga. Arabatumiza n'inka banyaze, arababaza ati kunyagira inka hari umwenda wanyu mbabamo cyangwa se murampatse? Barahora. Arababwira ati icyo nimurekeraho nigure. Abaha inka zibakwiriye barataha, izisagutse azirekera Sezisoni. Noneho abari aho bati ni ingabo nk'izindi nimuzishakira izina. Bamwe bati nta rindi ritari ingangurarugo kuko nta wundi wahangaye kugangura urugo rw'ibwami, bivuze kurutera intugunda. Nuko izina rifata ubwo rirahama. Aho Rwabugiri amariye kwima ingoma, indi mitwe y'ingabo yaremye isanga uw'ingangurarugo babyirukanye, baba batyo umutwe w'umurangangoma wa Rwabugiri. Bamwe mu ngangurarugo ni aba bakurikira: Bandora ba Ruburika, Bicaho bya Ndungutse, Birara bya Rwakagara, Bisangwa bya Rugombituri, Bitanga impuruza bya Ritararenga, Gakwavu ka Shyirambere, Gashagasha ka Shumbusho, Gashamura ka Rukangirashyamba, Kabare ka Rwakagara, Kabeja ka Nyiriminega, Kamanzi ka Mirimo, Kanuma ka Byabagabo, Kayijamahe ka Sayinzoga, Kinigamazi cya Kabatende, Mbonye uwo ntuma wa Murengezi, Mabago ya Rwayiga, Murinzi wa Nyiragasasira intore, Mugugu wa Shumbusho, Mugunguje wa Rwayiga, Muhindangiga wa Rwamwejo, Mukemba wa Mbonye uwo ntuma, Mushumba wa Sayinzoga, Mbwana ya Bidaga, Ndabarinze ya Nyagahinga, Ntambara ya Rubindo, Ntizimira ya Rwakagara, Nkuro ya Nyirimigabo, Nyamihare ya Rufifi, Nyamudende wa Gahumbi, Nyamurinda wa Kajeje, Nyiringango ya Nyagahinga, Nyirumukumba wa Serubabaza, Rubibi rwa Kayiru, Ruhararamanzi rwa Shumbusho, Ruhinankiko rwa Rwakagara, Rumashana rwa Mbonye uwo ntuma, Rusharaza rwa Ruziga, Rutarindagira rwa Rutishereka, Rutebuka rwa Katabirora, Rutore rwa Sagatwa, Rutsindura rwa Nyamugabo, Rutuku rwa Sayinzoga, Ruyondo rwa Kajeje, Rwabatumbika rwa Ndamutsa, Rwagitare rwa Runanira, Rwampembwe rwa Nkusi, Rwangampuhwe rwa Nkangura, Rwangeyo rwa Nyirindekwe, Rwanyonga rwa Mugabwambere, Rwayitare rwa Rutishereka, Sebajura ba Rwakagara, Sebushumba bwa Nyagahinga, Seruhina rwa Karonkono, Sehene rya Rwabanda, Sempunga ya Kanyamuhungu, na Zimurinda rya Semurima. Rwabugiri yimye ari umwana muto cyane ku buryo n'igitero cya mbere mu bitero bye cyo kwijwi cyayobowe na nyina, banacyita igitero cya Nyirakigeri kuko ari ubwe wakiyoboye kuko Rwabugiri yari akiri muto. Bahagurukanye igiseke bataha Imwima na Mushirarungu, bukeye bataha Ibweramvura bwa Kinihira muri Masango mu Kabagari. Abatware bari barabwiwe iryo tabaro, bahaguruka Ibweramvura bambuka Mwogo berekeje iyo mu Kinyaga. Aho begereye Inyamirundi, bagaba ingabo baziha umugaba Nyirumbanje ya Mitari, musaza wa Nyirakigeri. Izo ngabo zari Intaganzwa, Abakemba, Nyaruguru, Uruyange, Abashakamba, Inzirabwoba n'Imvejuru. Ariko byabanje kuruhanya kuko babanje kubura amato yo kubambutsa. Nyuma Nsibura umwami wo Kwitambi niwe watanze amato yo gutera kwijwi. Ingabo z'u Rwanda aho zimariye kwambuka zitera Abashi, nabo bitabira iyo ntambara, barazisanganira haba urugamba rukomeye. Abashi bahurura ari benshi, urugamba rwiriza umunsi. Bukeye nanone bimera bityo, ariko ingabo z'u Rwanda zakomezaga kubatsura zibigizayo aho gusubira inyuma.
intambara yamaze iminsi hafi nk'ukwezi kose. Abanyarwanda baranesha bagera kwa Kabego baratwika, ariko arabacika. Zitabaruka zibabajwe n'uko Kabego atapfuye. Umwami n'umugabekazi batabarukana nazo, bava i Nyamirundi bagirana igiseke. Basanga bene Rwogera babiri bari baracikiye i Burundi, Nyamahe na Nyamwesa. Bari baragarutse baje kuyoboka Rwabugiri. Baza basaba amahoro ariko ntibayahabwa. Mu mwanya wo kuyabaha ahubwo babamena amaso. Aha niho ikiganiro cy'amateka cy'uyu munsi kirangiriye. Uyu munsi twababwiye ku nkomoko y'izina Ingangurarugo ingabo za Rwabugiri witwaga Sezisoni akiri umwana. Yari inkomarume yanyu.